None niyo ntabwo zigisumbana. Ngenda shareka mbanze mubwire kumva. Shanze kuva rubizi ibyo bintu. Yaribagishije. Iya, abandi rero. Eh, inda ntabwo ikiriho. Amabuno se nayo kibonayo, amabuno barayongereye. Ntabuze ko ntabyo uzi wowe. Cyo kuza shamana zamani kunda abajura bakagushimye tubikora umutwe n'umutima ko warafashe leta rwose, bya bicece bakabikuraho, akaba afite n'ikibuno. Nkabona imbwa zikurya, nagusiga umunyu. Ese njyewe uriya mugore yavuze ngo wamusiga umunyu ngo mutagikoma neza. Niwe nabibwiye, niwe. Yaravuze ngo nabonye ahantu imbwa iri kumurya, avuga mama nani, ngo mva ngo yagisiga umunyu, ngo noneho ngo imbwa ikakirigata neza. Uyu kakirya. Kikaba ari ikakimara. ikigoma. Nawe rero uvuga ngo Reka ntangire mbaye ikaze mwe mwakoze subscribe kuri Mudasobwa Shonge. Banyita Teo 7 Pro Speed Drone Chiko, ngo umuhungu w'abadiaspora, nushaka wongereho landlord. Hano kuri kamera ndi kumwe. Aravuga aravuye ngo ni landlord. Baka sindabona iyo nzu urakodesha. Si izi si. Izihe? Izi. Izihe? Nizo njye kuvuga ngo ni izi. Izihe? Izihe? Si izira. Inki? Inzu. Hano se hano urahazi? Ndabona izi. Okay, hanyuma hano kuri kamera turi kumwe na Esther wa Nzovu. Ntabwo akiri uwa Nzovu, ahubwo ngo asigaye yitwa ngo uw'abadiaspora. Nzovu bamaze kumushimuta, byararangiye. Nzovu ni umukene gusa. Nzovu yakorera mu cyiciro Esther arimo akamugeza muri iki. Yegora. None niyo ntabwo zigisumbana. Ngenda shareka mbanze mubwire kumva. Shanze kuva rubizi ibyo bintu. Yaribagishije. Iya, abandi rero. Eh, inda ntabwo ikiriho. Amabuno se nayo kibonayo, amabuno barayongereye. Ntabuze ko ntabyo uzi wowe. Cyo kuza shamana zamani kunda abajura bakagushimye tubikora umutwe n'umutima ko warafashe leta rwose, bya bicece bakabikuraho, akaba afite n'ikibuno. Njyewe cece nimubwire nyamabona nyabona shahu ni umutindi nyamabona murebe ubu. Cyane. Ejo bundi naramubonye ari kurya. N'ejo. Ejo arangije n'amabo wamaye ku kabenzi, ni ukuri kw'Imana aranyuma nyamabona. Uzi. Mana nubwo basi yanati. Nanjye ejo bundi warambabaje. Wenda hoya retse atamubwira, niyavuze ati oya nyamabona kamubwira, niyo umuntu yakubabaza we ntuzamubabaze. Oya, jya. Hanyuma imana akabenzi. Tugiranye n'ibibazo, nkabona imbwa zikurya, nagusiga umunyu. Ese njyewe uriya mugore yavuze ngo wamusiga umunyu ngo mutagikoma neza. Niwe nabibwiye, niwe. Yaravuze ngo nabonye ahantu imbwa iri kumurya, avuga mama nani, ngo mva ngo yagisiga umunyu, ngo noneho ngo imbwa ikakirigata neza. Uyu kakirya. Kikaba ari ikakimara. ikigoma. Nawe rero uvuga ngo reka nkubwire uyu muntu kubara bara bagome. Naramuhamagaye mu gitondo mu saa 3, ndabaza turi hehe, urabyumva? Arambwira ngo ari sinzi ukuntu nshyizeho ikiganiro mfunduye ku telefone ngo nakoranye n'umugore wanjye. Hari sangahe? Umugore amaze arambwira ngo ndabaza se wageze hariya gute, ko naguhamagaye ndakubura mu kukubwira. Ndavuga ati kandi uriya yarambwiye ko yagiye kwa ntuza. None se wababajwe n'iki ko mwese ari umutungo ari umwe? Umuki? Umutungo ni umwe. Oya. Kuba utaraje umugore wawe akaza. Ntabwo ariko bimeze rero njyewe. Njye dusaba. Buri muntu agira umutungo. Dusaba yahise ambwira, ahita ambwira ati biranze, ntabwo ndibwirwe njyayo. Ahita ambwira ati eh sawa, ntabwo ndi kuri uwo Ariko tukatuna. Mpita mpamagara nde? Umugore. Ntacyo Mama ahita ampamagara ati nabwo atokene nabwiye nyamabona ubwo ko nahari, ariko byose n'ubundi ni cya kimwe. Ukuri kw'Imana rwose byose bigiye mu rugo rumwe. Noneho Si ni urugo ukuvuga rumwe. ngo urabona. Si urugo rumwe. Iriya channel ye yaragiye mu kiganiro muri buri mu biganiro, nicyo cyarebwe, kuko channel ye urabona njye nari nzi ko arimo kwitangira, ariko nayitegereje mbona Biracyari cyashya, twikomereze. Mbona yaguze ba bacicuwani ngo bita abashinwa, kuko usanga afite 12 Ndavuga se channel kiri ibiganiro bine, icyanjye ko gifite abantu benshi, gifite bingahe? Niba ari 500 700, niba ari bingahe, nkaba ndeba hariho 14 bivuye he? Subscribe. Ndagarama, ndatekereza bati buriya yarayiguze cyangwa yaragize, ariko njyewe dukora yambwiraga ko cana itangiwe, nkumva ko itangiye haze. Iyande? Ya indi yawe. Kuvuga iyanjye? Eh. Eh, numvaga y'umugore wawe. Noneho uyu nguyu ntabwo nari nzi ko njyewe yaguze, ariko aranibaza kubera ko urabona muri iyi minsi mu ba content creator niwe ukize mu bagabo yari njyewe, ariko yankuyemo mu bagabo no mu bagore hose yankuyemo, n'uwo usigaye ukize. Wabyumvishe? Njyewe ndakize, njyewe kugenda mu modoka, ko wujuje inzu i Kayonza, ko ufite botike, ko ufite buri kimwe cyose, byari byari nageraho. No, amafaranga ufite kano kanya ushobora ujya no kuza kuyirebera. Rero ufite igikapu cyuzuye amadolari. Mana, uyame rwose. Niba ugeze ku rwego rwo kujya kwibagisha, ugeze ku Mana, rwego, uyame ni ukuvuga ngo rwose. hageze ku rwego rwa ba Marina. Mana, uyame pe. Asigaye yibagisha. Urumva- Ariko urabona ko yatangiye no kuba inzobe. Oya, n'ubundi yari yo. Ukimumanaginga wari waramuriye. Oya, ubu ngubu nibwo, oya, nyimumanaginga se ko yari iki? Oya, yari Yari ikihebe, yari akinywa ibyuma, akinywa nk'urumogi, agashyiramo igikamba, agashyiramo isigara, ariko yabona bamushyira ku murongo ntacyo atanyweye. Ubu yabaye muzima. Mana, bara yanjye. Ariko nyama nase kuki ejo wanyimye inyama? None se mwana, izo nyama ziba zihiye, ibihiye? Ni ukuzikoresha. Nzi ko ibaho ihora ihiye. Ni akabenzi. Ntuze ngende umusilamu. Ese washirishije ushisheho ikiro? Ese tujye tuvugisha ukuri, hari umuntu ugusha amafaranga? Uzi ko mu buzima Oya, njyewe rwose twamenyana, kamaze nkubwire. uzi ko utarangura n'irobo y'inyama? Nyama bu nakugurira pe, njyewe nakugurira. Dupfa ikirere Njyewe kutarangura. numva ngo nyine mbanze nkubwire. Nakugurira pe. Urabizi rwose nyama. Hari n'abagiye kugura Urabizi. ejo bundi nabo bakaba bavuga. Ese mbanze nkubwire, njyewe urabizi ni wowe muntu watangiye kunshyira kuri channel yawe cyane cyane, uri kumva? Ni nanjye ndanagukunda. Cyane cyane rwose. Kuko ari umutima undiye. Ukuri pe. Akukureba. Nyamabondo man, nta kintu. Ni nacyo kintu wari ugiye gupfa n'umugore wawe kuko Avuga ngo nabwo umugore warangiye nyamabondo, hari n'igihe yabonaga akazi undi mudashyiramo esita sindi bukore, nkakora kubera nyamabondo. Rero nyamabondo ntabwo urambwira ngo nyamugure cyangwa nyamabondo. Esther wumvaga Ikintu aryoshye. Ceceka wumve. Uri kumva? Dore ukuntu nyamabondo nawe niramubonye pe, agira yagukunze pe, agukunda mu mutwe no mu mutekerezo ahantu hose. Ariko yakwanze. N'igisebe koko yewe yagusiga. Nikubaze, Diane. Pe. Yari baramaze umutima wanjye wose. Ni kamera. Kuko njyewe usibura sinjye nkunda umuntu w'indyarya. Diane ni indyarya. Diane wacu. Ese buriya kirya yaramukundiye. We Nzovu. Na mbere Ese yabwiraga Nzovu ati nubwo tubana sinkukunda, Nzovu akaba abizi ko abana n'umuntu utamukunda. Utamukunda, ariko uriya we ni ikirumira habiri abantu bavuga ngo Rero naravuze ngo ngafata ikibazo ngafata ku mano riza, ngataye mano wafataga nayiwe undi niko kunyine bakujya kinyuma. Iyo muri mu kiyede buriya yarahenaga agafata gutya hano hasi. Umuntu akakamurira ku gikuta. Bakamuhera inyuma nyine ku gikuta, kuko yabaga ari no ku masikariye ngo niho ngo iminota 30 rwose yihamagaga ku masikariye bari kugukubita. Yabibwiye nde? Munsi y'iminota Uzarebe ikiganiro yakoze kwa manager, yes, yafataga ku mano. Ese hari igihe ashobora kuvuga ibi bintu ari ukubera ko ari ishyari Yewe, ry'uko sha. bamutwaye umugabo? Isari riri. Erega Imana- Erega jya wemera Erega yuko buri umuntu umuntu waza ngo nagira ishyari no hera. Kandi nagira ishyari Nzovu. Umuntu wese aba Ubu njyewe ndimo ndatekereza ibintu urabona umugore wanjye uyu munsi nubwo bya bintu biri bubi, ndumva ko ari muri bunazi. Twabura ko. Nuwabura se nuwayakarazara. Kwisi no baramutumye. Naramubwiye ati kuki, naramuhamagaye navuga ati kuki ukora ibirori ntuduhamagare kandi ko tuguhamagara ukaza? Wowe ngomba nibagiwe naho abafite ngo bamubujije sha. Kakajwe. Nusa muburiza iki? Njye dore impamvu natigeye muhuza na Vanessa. Oya, si niyo mpamvu njye. Ntabwo bafitanye amasezerano, bafitanye konta. Narwo ntikikoraho. Narambwira ati niba ushaka kunyobora uko wumva ushaka, reba rero ikintu twapfuye bwa mbere bwamenye na kakajwe njya kugura ziriya ntebe. Ese uwo mutipe njye ndumva nashaka Nyine banza nyine. Oya, kuri leta ushaka kurusha mwihorere. Njya kugura. Ntabwo nshaka kujya kumuvugisha. Ntabwo mvuga ijwi narebe nako izina rye. Njya kugura ziriya ntebe yarashakaga ngo nijya gusohora ziriya atereho telefone. Ngo agire ngo murabibona, ngo dore hinjira intebe za miliyoni, ngo za zindi ngo wa muzungu ngo yaryamagamo, ngo dore ngizira nibyo yashakaga. Ndavuga ati rero ibi bintu sinjya mbikunda, reka dutere intebe mu nzu twicare ngo ikiganiro, pana kubona uri gusohora ibintu byose ushyire kuri kamera. Ndabizi munaserera icyo gihe ku mugoroba twari Kandi Wowe. no kubona nanyanga uruzi ko rero umufana wanjye ni nanjye muzanye muri YouTube. Yego sha, kandi nka naza bwa mbere yaje atanga ngo 50,000 umugira inama. Nijye wamugiriye inama. None ikintu twapfuye nuko yamugaye naga kumukorera. Buri ni ukuvuga ngo nanjye yashatse kuza mu rugo rwanjye. Yaravuga, arambwira ngo agiye kuza kumpemba ngame n'amafaranga. Azane ngo amata. Azane amata nyine ngame n'amafaranga. Aravuga ati oya, ntabyo nshaka. Kuva icyo gihe niho byapfiriye. Noneho nyuma yaho ikindi kintu tumeze nk'aho twapfuye kurusha ibindi ni ukuvuga njyewe buriya mu buzima bwanjye njye nta muntu, ntabwo njya ngira igikonde, sinjya ngira ukururu n'umuntu. Niba ndagize akaji hano ubwo nyigira muri gahunda zanjye zindi. Rwose. Ntabwo ngiye nkunda bya bindi bya kiki. Ngo byashyushyushyushyu. Uriya mugabo ikigaragara ntimwumvikana gusa. Ariko kutumvikana, wewe banza wumve se. Wowe kutumvikana nawe. Niwe ubitera, niwe ubyitera mu mutwe no mu mutima. Niwe ubyitera. Buriya naje kubona ikintu cyatumaga nshwana n'umugore wanjye. Ni ukubera ko ni ukubona ashaka kugira karape, n'agashaka kugira karape. Kandi akarape. Kandi mwaje kubishyira Nta bihanga. Cyane. Nta bihanga. Babishyize ku murongo. Cyane. Ubu ntabwo ukijya mu bandi bagore. So nigeze bajyamo ngiye None se wowe bamugushaga byagenze Ngiye simbizi, ababivugaga nyamabona abayumva. Niba nakubwiye nako kabendi wicare kuri kamera ye. Cyane. Ntabwo ikintu cye nyine wakirira ubuntu. Ahubwo Uko noneho ateye. nanjye ngiye kuva ku izima, ngo ngurure akabenzi kari numve ukuntu kameze. Ariko hari umuntu wa Umva rwose, nkuru dushyiraho akabenzi sha. Bamushinza ninde? Ngwino hano wumva. Barashwanye ngo Roga nawe ngo bakoreshe ngo miliyoni ngo kwe ngo uyamuhe ngo uyaguramo Umusore imodoka. uva ntabwo kuko mfite abana, mfite n'umugore. Umva, gira inusu y'akabenzi, ariko nyine ukakawushe ukumutse Turi cyane babiri koko. cyane. Nanjye wa gatatu. Amafaranga urumva nayabona. Oya, kure hano si kigura ngaha ati ubu ntabwo bahenda ifuza kigura 3 8. 500, 3,500. Oya, ntabwo njya nteranya nawe, uzi ko nanjye iyo nguze ngurira rimwe. Ntabwo mani urabizi amafaranga yo mfite. Oya, ubwo rero ningira rimwe ngurire iyo nusu, ubwo ni iyanjye. Nanjye se ni iy'umuntu. Ntaza kubona ukorosinga rero tujye tuvugisha kuri Esita, amafaranga ufite uzayamara iki? Shyiraho ibindi biceri nanjye, kubera ko ndi buryo ndashyiraho make. Ikiraho ikirobana. Shyiraho iki? Urashyira 3,500, 3,500. Oya. Urashyiraho 5, ashyiraho 3. Oya, shana nyamara kamanza mubwira kubikora. Ariko ibibazo, ariko turi muri Oya, nyine kamanza uzi ko turi gukora kuri kamera wanjye, gereza uzi ko turi guswerekanya kuri kamera batureba. Yagize ngo murabagishije ikibuno koko, babagishije. Ako wajure. Byaragoranye. Ariko nta kindi kintu wambariyeho imbere ngo turebe. Iki? Cyakora yewe indi iracyariho nyamara. Akana n'abakoreka uburaya, bakoreka uburaya kugera ukorakora ku bantu washyano. Ese njye namukoze? Usanga ari muzima. Gusa yabaye iki? Wavukira nta Noneho se ndakaje. Ukaba uri mu Wamana baraguhitana. Ariko nyamabona abagore Oya, uzi impamvu nyamabona amukunda nyine? Kivugisha ukuri, kivugiraho. Oya, impamvu nyamabona None bahamagaye mu gicuku umugore wanjye yumva. Inde? Inde? Uyu. Bagaragazaga nimero za ofisi. Sinaziguhaye se? Umva mana, baba ugakawushe mana, ukumutse fresh fresh. None se Kandi byawe. None se nta kintu kintu bizana nacyo? Urashyiraho n'igitoki, urashyiraho n'igitoki. Genda ry'ibirayi. Urashyiraho ikirayi kimwe n'igitoki. Ubwo ni ibirayi 2, shyiraho ibirayi 2. Dukorana. Muri ibitoki 2. Esita wa Nzovu bagukuyemo nawe nambaye akantu kari sexy, noneho byandanye mvuye mu kazi. Eh? Mvuye mu kazi. Nyine uvuye gusaza. Nubwira kureba Nzovu. Nta n'ubwo Ariko ujye ushima Imana. Gende bibi. Ujye ushima Imana ko warabivuye muri se. Kuba yaragukuye hano. Yaragukuye hano, yaraguteturuye rwose. Njyewe mvuye mu kazi, njyewe mu kabari. Kandi Wowe ntabwo wakora mu kabari. Oya, nakora, bakora byose. Ntabwo yagashobora. Byose nta bibi. Eh, Aba ari aderesi. Karame. Meze bite se? Karamukoze story buriya. Sasa Yari agoretse babona ko akabenzi. buriya rero abagore barava bagakabya. Rero nagiye i Muhanga, ariko ndi burare nabibwiye n'umugore wanjye. Nagiye ngezeyo ndaryamye, none ngiye kuryama tuba turimo turavugana kuri video call, haba haje umuntu, umudamu yaraje kumbaza ngo rero se ngo nta kintu uri burye. Anyuramo umugore ebana, ubwo yahise asara Ririririr, mba nabivuze ubwo yagiye mbere, urabyumva? Nibagiye kukubaganya amahoro. Ku byanditse. Jackie yarakubaza wowe, nta kiganiro Jackie agukozeho. Ubu ngubu nje arimo arampamagara. Jackie akubaza iki? Ambwira ngo rwose ngo uzambwire ntuzongere kumvugaho, ngo narakuvuze ngo ntacyo bikubwiye. Mu kiriya kidaho ngo ngo cyari ibikeri, urarusira ngo warugagi we urasa na Yesu. Oya, ariko Jack nawe kera yari mwiza, twarasaga no kwitokoje imbere y'Imana, uruzi uko yasaga, nitukuze noneho aranapfa. Ngo ibibazo umuntu wasakana nyamabondo. Twarasaga kabisa, twarasaga rwose. Wangu iki? Indaya site. Ngaho. Indaya y'ubufu. Ngaho. Ya fake. Umuntu ufite miliyari aba indaya atera. Ako kiriya cyarasaze. Uzi ko ubu Indaya kariya gacano bakuguriye natwe twakagura, uri indaya. Ni uko yaguriye mwasangiye umugabo, niyo mpamvu mumenya. None se ntabwo kareshyaga gutya, ntabwo twagahuriyeho? Oya, ntabwo Ari VIP gute ntabwo se? watukana n'umusazi. Umusazi wawe, uri indaya. Ntabwo Urabyemera? watukana n'umusazi. Ariko urabyemera ko uri indaya? Shandi yo pe. Ntabwo wabyiniraga Knowless Eh. na Surudu? Njye Kandi Njyewe mwanasangiye n'umugabo. ndazigurira umwe se, babiri, batatu. Eh, Ni benshi. hari n'undi mwasangiye utari Nzovu. Eh, hari n'undi navuze kwa je kwakura. Bita nde? Cyo mpfa namwe gusa. Ko icyo kimukora no Uraza ugatogotera ubusa. Ego rate, akantu uba ufuze ni sawa, njyewe nzakugura n'akantu. Oya, ntari uzanambamuza. Dore kugira ngo wemere. Biriya nibyo ntacyo bituma nakora igitsina gore. Kubera Ese nawe wabonye i Kigali yagiye gukora kuri wa mushuti wacu? Nyine ibyo nkubwira nyine. Ntiwana akavuga amagambo aterekeye. Eh. Undi yazarenze Ariko 100, shaka tujye tuvugisha 200. ukuri. Ujya hari mu gitondo wowe naje ndavuga ati: "Umaze iminsi uri mu biki?" Ati: "Ntacyo." Ndavuga ati: "Noneho ufata ibintu byawe ugiye hanze." Noneho igihe ari hanze, undi mutima urimo kugira ubu ngubu nibwo arimo kumumagara amubwira ngo: "Reka noneho nkubwire ukuntu ibintu byari bimeze, ibyo twari twagupangiye." Cyangwa se nshaka ko byumva ibyo bintu byawe biruhane, cyo upfa nuko utazagaruka. Niyo mpamvu ukuntu abantu ari abagome, bamukuye mu kazi ari imbere neza, yaryaga, Aribyo ubuhinzi. akarya icyo ashaka, akanywa Yari icyo ashaka. kugushuka akagira ngo uzabaho neza, ahubwo nibwo ugenda no kwangaza. Nari nyobewe. Noneho ubwo ngubwo icyo gihe umwana ubu ngubu yarasaze, yabaye iki, yarangaye. Yirirwa kumfunganje nka cya gihe kera. Cye oya, ukuntu nawe yaramwirukanye. Ariko ashobora gusaba imbabazi akagaruka. Oya sha, yarase n'iwanjye nazimwima, afite n'ikintu mpfa nawe. Yego pe. Kubera ko umuntu mbibi ibiganiro. Nta kintu utekereza nyine. None nuko mbibi ikiganiro muramaga ngo mu kiganiro ntacyo ntabwo nshaka, nawe uramaye ntabyo nshaka, kandi nawe ushaka Kandi niyo waba. yarabakubwiye, abantu bari bamumubwiye. Aba arashaka kubangura, ariko narabyanze. Kubera icyo udashaka kumenya Ngo abanzi bimfashe bawe. iki se? Byamufasha iki se? Umenya abagutera Rwose nabo. bituma Ntabwo wamenya umwanzi, yavunika mu mutwe no mu bitekerezo. Kandi buri cya mbere we, imbere na mbere Imana yawe wikorere, ibindi witurize, ntujye mu matiku. Uriya ufashe ishyari ukayivanga n'ubugome, ibyo bintu biricana. Eba rupeti yari yibereye neza, yari nigeraga za ngoma za hehe, akarusi gacuruza n'iki n'iki. Noneho naramubwiye, mbona nyine muri iyo minsi asigaye asuzugura, ndavuga ati: "Ndabona umeze nk'umuntu wahindutse, jya ugenda rero ugakunganje, ujye uza kwiryamira, uze unirire." Ahita ambwira ngo: "Yabona akazi kawe," ngo ntaho ntacyo. Mbona yarabyimbye man, mbona yarabyimbye, ashaka kuba nka boss. Batangira kumushuka ngo nibavuge ko ntamuhemba. Yigeze kumpamagara, ariko ashaka ko ngo kugusaba imbabazi. Uye. Koresha ikiganiro asaba imbabazi. Ah, jewe niyo yakora izigize gute, wapi. Gusa urumva we yaranyifuzaga ibintu byiza. Turimo turagenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Esther, ni iki wabwira abakunzi bawe muri iyi minsi, ko noneho usigaye umeze neza, usigaye ufite agasura kanyerera? Ariko Mana yanjye! Mana yanjye! Yewe. Imisatsi. Ikintu bakunda, bajye ku mwana wa daddy rwose, muntere inkunga mu rukundo mwankunze, mukomeze murunyereke, nta kindi. Ndashaka ko unengera Nyamabondo ibintu nka bitatu, duhita twigendera. Munenga cya Nyamabondo ni ikigome cya Nyamabondo nyine iyo wamukoshereje ikintu cyangwa ukamukorera ikintu akakimenya, nta miyaga ajya gushyiriramo, akubwiriraho. Ntatanga imbabazi. Kitakivugiraho n'umugore yaravuze ngo yabaye ngo ni iki, umugore nigeze yiga iki kintu, nta mpuhwe kijya kigira. Rero se ninde wundi yagira? Ariko urugo rwacu ruzaramba. Ruzana. Ariko burya hari igihe tumara gushwana tugurutse. Ubundi buriya amahirwe nagize umugore wanjye buriya nuko adakunda kugurisha, akaba Kugurisha iki? Buriya wari umugore mushwana agahita agurisha televiziyo, agahita ajyana intebe. Cyangwa gaze ugasanga Ugasanga gaze iragurutse. Ntabwo agurisha umugore. Umugore iyo twashwana none buriya kurera ko gute story cyaba kibaye kirekire. Oya, kiba tubwira ariko. Oya, turakivuga mu cya kabiri. Eh? Turakivuga mu cya kabiri. Cya kabiri se sawa. Eh, Imana ibahe umugisha, ntazagaruka. Ciao ciao. Ok, reka mbashimire abakozi ba mudasobwa shonge, banyita Teo 7 Pro Speed Drone Kikongo, umuhungu wa diaspora, landlord. Twari turi kumwe na Nyamabondo, turi kumwe na Esther. Buriya ikintu mugira kwa ariko rwego ntabwo cyiza, ibyo arabagwa mu muriro cyangwa mu bireke. Ntabwo buno wabaze bogari wajya akoma ura nawe ukavugana kariya kana ka bogari koko. Atuye hamwe munsi y'iwanjye mwe ngaho ku kabotike. Sirabaye se nziza gukoresha ikiganiro uzamwe tugakorane nawe. Uzagure mu uzamuka cya gihe. Yacyanze kunyita kuko yari ari muri bya bintu ngo ye bogari yo ba. Oya, ngo bavuga ngo ukira ngo igisimba, igisimba. Igikoko. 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 Aramubaza.